tabitana muramenyereye no mu kiganiro ubumuntu mu bantu gikunze gucaho buri cyumweru kabita rero ikaze muri kiganiro unahite ndetse unakomeza kuri ibi bintu bya idamanje ryamugwiza wakurikiranye nawe wowe wabibonye ute niba unyumva nkabagufite muri studio ijambo ni rya Nakoze Jean Paul ndagushimiye ndagushuhuje nshuhuje n'abadukurikiye cyangwa se abakunzi ba radio iteme kuri iki kibazo cya idamanje ndumva wabivuze hafi ya byose mu by'ukuri uretse ko ngo aryo hasubiwemo ndashaka kuvuga mbere ko ninjira mu by'uyu munsi ndashaka kuvuga gato ku bintu byabaye umunsi bamutera mu rugo barabanje nk'uko yabivuze ndetse n'amashusho barayafashe basohora amavideo habanje kugenda nabita amabandi uretse ko bariya abantu bose ni amabandi aho bitandukanye n'uko nta iniforume bari bambaye babanje kujya kurira urugo rwa idamanje bari bambaye ubusengeri donko ni amabandi amasarigoma niyo bari babanje kohereza ajya kurira urugo rwa idamanje noneho muri uko kurwurira navuga nti ya mana idamanje asenga n'abamukunda bamba basenga nibo babimweretse bavuze induru bituma ubuzima bwe bukira we n'umuryango we niko nabyita uko bigaragara kuko mbere y'uko ibyo byose biba muzi yuko igihe cyari cyabanje gusohora agakominike cyangwa se aka bari babanje gusohora akaritikire kavuga ngo idamanje ngo yiya buriya rero ari amabandi ayo masarigoma yari yabanje kurira urugo rwa idamanje bari bagiye kumwica bakamwicana n'umuryango we wose kubera ko igihe cyari cyamaze kubivuga bakavuga bati dore yiyahuye noneho mwabonye ko n'abapolisi bari barehereje bariya mabandi yuriraga urugo n'abapolisi noneho bambaye iniforume barekereje aho hirya bategereje kumva ko ya mabandi arangiza icyayajyanye noneho babasirikare bagahita biruka bakavuga bati nimurebe yiyahuye amaze kwiyahura kuko si ubwa mbere babikoze byanyibukije n'akayo kwa Rugigara igihe barinjiranaga bibanza bitangira muzi ko binjiye mu gipangu bubandi mu gipangu cyo kwa Rugigara binjiyemo bubandi rwihishwa ntabwo mvuga biriya byo kurira igipangu mbere igihe bagendaga bakabashyira mu mapingu bagatangira bagasaka inzu bari binjiye bubandi nabo kubera imana dusenga imana derina senga ituma abamukurikiranaga bibaza bati aba bantu bariye ko batagaragara kuri telefoni ibintu bitangira gusakuza umugambi mubisha bituma uburizwamo nibyo bashakaga gukorera na idamanje aya ni amabandi yujuje ibyangombwa bati tuvuge ko yiyahuye yamaze kwiyahura noneho duprepare imitwe y'abanyarwanda noneho nibiba bavuge bati yo uzi yuko byarangiye bari babivuze koko dore nuko aya ni amabandi yo mu rwego rwo hejuru ikindi byanyibukije nanone Rwigara atarapfa bamaze kumwica ariko bataramuhwanya igihe cyaranditse giti Rwigara yarapfuye akoze agisida kandi apfanye n'abantu batatu bari kumwe mu modoka ntihashize akanya barongera barahindura ariko bari banditse mbere yuko Rwigara ava mu mwuka bataramurangiza dore ko bamurangije mu nzira bamujyanye kuri police station ibi aba bantu ni amabandi idamanje rero uyu munsi ibintu by'urubanza rwe yewe sinzi ntitukanajye tunavuga ngo ubutabera buriya se ni ubutabera tujye tuvuga ububera niba ari ijambo ryavugwa ni ububera kabera idamanje mbese ubundi
mu byo bamushinja mu byo yavuze muri muri uretse na wabivuze batangiye guhimba bari ngo bazana mu bindi azyo bakuye ngo ngo byayo masheke sans provision ngo ngo yarakwise ngo arakomeretsa ariko mana yaye umugani we sibo bikomerekeje bajya kurira ibipango ari amabandi yabicanye icyo yabavuze muri ziriya audio yagiye asohora icyo yavuze kitari cyo niki ubwicanyi bwabo se ihohotera ryabo ry'abanyarwanda kurenganya abanyarwanda ibise ikingibi se nibyo no ubwe bariho bamukorera ibyo amagufa y'abatu yanditse hariya mu rwibutso magufa bagiye bakamwangabanga bagafata amagufa y'abatutsi bishwe n'interahamwe bagafata amagufa y'abatutsi bishwe na FPR bagafata amagufa y'abahutu bishwe na FPR byose bakavangavanga barangiza bakamanika hariya yabivuga ati amagufa y'abacaranitse ni muri rwa mucuruza murakuramo mwarangiza mukajya kugura indege ibyo ni byo bivuze ubanza atarabivuze ariko baracuruza amagufa y'abacu barangiza bakajya kugura indege twabivuga ngo turapfobya se mubwo abapfobya ni bande none ni ibyo yavuze by'ukuri ati abanyarwanda barashonje none ntibabahejeje mu nzu babahejeje mu nzu bazi ko umunyarwanda ajya arya ari uko yasohotse akajya gukora ariko idamanjye avuga ati nimureke abanyarwanda bajye gukora bashobore kurya dore inzarira bamaze bati wowe ibyo uvuga uravuga ibiki aravuga ibiki kiki yarangiza ati natabarizaga abanyarwanda none se ntiyatabarizaga abanyarwanda koko erega aka gatsiko kabicanyi kamabandi ntabwo kababaye abanyarwanda umunyarwanda uhaguruka nka idamanjye ubababaye yavuga baturapfobya dore ko jenoside basigaye barayitesheje agaciro jenoside yakorewe abanyarwanda jenoside yakorewe abatutsi bayitesheje agaciro kubera ko ukoroye arapfobya uvuze iki arapfobya kugeza aho jenoside itagifite agaciro itagifite uburemere yari ifite mbere kubera aya mabandi y'abicanyi yaje imara abanyarwanda imanira abanyarwanda ku icumu yeyi nka idamanje koko ikintu cyambabaje cyanankoze ku mutima nk'umudamu avuga ati yewe nk'umubyeyi ndi mu mihango nimunkure ku mapingu byibura nisukure bakabyanga ariko barangiza bakajya hariya bakaririmba bati twahaye umugore agaciro twahaye umwari n'umutegarugori agaciro akahe gaciro mushyira umubyeyi ku mapingu akababwira ati nimureke byibura nisukure ndi mu mihango mukanga mwamabandi mwe mwabagome mwe ko n'ubugome bwabo ntawe ukimenya uko yamuvuga ko ari ibintu birenze kandi ubu ngubu abangaba banze kumukura kuri aya mapingu ngo yisukure harimo abagabo bafite abagore cyangwa n'abagore bagenzi be ariko kubera bwa bugome bw'abarenze bagombe kuba bafite ishuri bajya kubwigiramo ni ibintu umuntu atakibona ukuntu avuga ubugome aba bantu bafite ni ibintu umuntu atabona ukuntu avuga ariko ntabwo bikuraho ko uyu mudamu ari intwari umugore wahagurutse agahangara aba bagome aba bicanyi bacecekesheje abanyarwanda bateye abanyarwanda ubwoba ariko akavuga ati oya kamvuge akababara abanyarwanda turimo reka mvuge agahinda abanyarwanda dufite ati ndabizi ko nshobora no kubigira dore ingi bari kubigira turamagana turabirangiwe mwabagome mwabicanyiwe aho mwahereye mutoteza abanyarwanda aho mwahereye mubuza abanyarwanda amahoro muvuna muri cumu ryari ko numva mu byo wagiye uvuga nabo numvise batoroshye kubanza mu minsi iri imbere ibintu muzabyishyura
kwegura mwebwe niko ngo muri abacamanza kandi mu ah buze jambo nakoresha mwebwe niko ngo muri abapolisi nimwe mwakagombye kurinda umutekano w'abanyarwanda rimwe mwabamaze mubica ese nk'ubu mu minsi iri imbere muzasubiza iki rero ngo babakuye w'amazina iyo bagiye gukora mabi ngo bakura w'amazina ibyo nayidamanjye yarabivuze ati baza bakuyeho amazina ntabwo bashaka kugaragaza amazina yabo kuko baba bazi yuko bizabagaruka ariko niyo baba bahisha amazina sinkeka ko n'isura bahisha sinkeka ko nari amasura yabo bayahisha ntabwo ari kera reka mbabwire akagari abanyarwanda bafite aya marira y'abanyarwanda ndababwiye ngo yageze ku mana ntabwo ari kera ibi bintu bazabyishyura sindi kumva ngo nakabarebe ngo mbese uvuga ngo kabarebe yaba ari mu mazi abira nawe se nawe birashoboka ntabwo ari we gusa ntabwo ari kera gusa ndagira ngo nongere mbaze ba bagore bicaye muri mu nteko ishinga amategeko bagize umutako muri iriya nteko ishinga amategeko batagize icyo bamaze habe n'iki na kimwe ariko mwa bagore nta nubwo mushaka no kwiha agaciro ngo muvuge muti aho twabereye reka duhaguruke byibura dukore ikintu kizima na kimwe repu tugira ibikoresho ngo muhaguruke muvugire umudamu mugenzi wanyu uri hariya uvuga uti ndajya mu mihango ntibankure mu mapingu ibintu biteye isoni bikojeje isoni ku gitsina gore icyo ari cyo cyose njyewe njya bigeraho nkumva ndasaze ngo bicaye mu nteko ishinga amategeko na soni mugenzi wabo ari hariya avuze induru ati barampohotera baranyiriza mu mapingu barangaza mu mapingu ndayarara aho nkagirirwaho nanjye no mu mihango ntibayankureho nkabura uko nisukura nabagome ubwo bugome bwanyu buzabageza hehe aho mwahereye imyaka 30 irashize mwica mutoteza abanyarwanda koko ubu mubona amaherezo yanyu ari ayahe Jean Paul iyo ntangiye kuvuga ibi bintu by'aba bantu n'ubugome bwabo numva bindemereye ku mutima twarabivuze twagisubiyemo ntacyo tutakoze bayidamanjye barahaguruka ariko ndabashimira abahaguruka bakihagararaho kuko reka mbabwire banyarwandakazi mumva muravuga barabica muraceceka barabica ubuse koko iyo mureba mubona gukomeza guceceka n'ubundi bibamara iki niba mwahagurukaga muri benshi mukamagana akarengane gakomeje kubakorerwa ubanza nabo bageraho noneho bakabura icyo bakora n'icyo bafata n'icyo bareka niba mwahagurukaga mwese mukirwanaho muri benshi ntihahaguruke idamanjye wenyine ngo mwebwe mwihishe mwigire mu myobo mugahaguruka mukamufasha mukamusapotinga mu bibazo arimo mukaruta bariya abagore bicaye mu nteko ishinga amategeko bahicaye ari imirimbo ari imitako ntacyo bamaze habe na kimwe abagore barabamaze mu gihugu babarenganya babatoteza babashinyagurira abagore bicaye bashyushye intebe gusa nta kindi rero dore ngiki icyatumye duhaguruka abantu bari mu runana guharanira impinduka z'abanyarwanda turaje duhindure ibi bintu byose turaje mwebwe muhisha ayo mazina ntabwo muzahisha amasura kandi niyo jyewe napejo n'abandi bazavuka n'abandi barahari n'abana bacu bazaza ibyo muri gukora muzabyishyura muzaba mureba urunana nimushyiremo imbaraga uko mushoboye kose ni ibingibi byaduhagurukije kujya guhindura turifuza ko u Rwanda rwacu
ubu Rwanda rw'abantu b'abanyabuntu barangwa n'ubumuntu. Niyo abantu bazaba badafite ubumuntu ntabwo dushaka mu gihugu cyacu kirimbo, ntabwo dushaka, kuko abangaba nibo rugero rwiza rw'abantu batagira ubumuntu. Turabamaganye, turashaka abanyarwanda bafite ubumuntu, nibwo bazategeka, nibo bazayobora igihugu cyacu kiri imbere. Urunana rero nicyo cyaduhagurukije guhindura ibi bintu byose aya mabi, kugumisha umudamu umubyeyi ku mapingo ari mu mihango n'agahinda, nk'abagore n'agahinda bituremereye ku mutima n'abagome. Jean Paul, reka ni gukomeza kwisubiramo, gusa mumenye ko ibi birego barimo bakumvira bazana bahimba bacura nejo bundi muzajya gusanga bongeyeho ibindi. Ntabwo ari ubwa mbere tubibonye, twarabibonye no mu bihe byashize. Ibizabatangaza nibazana n'ibindi, twamenye yuko yagiye kwiba agacukura inzu, ibyo nabyo ni ikindi cyaha kiyongereyeho. Twamenye yuko ari nk'imisoro leta miliyoni kugira ngo bashobore guteza cyamunara ibintu bye, ariya mabandi ntacyo batazakora. Rero reka ndekeraho Jean Paul, ndagira ngo nongere nshinganishe uyu mubyeyi, uyu mudamu. Niba mw'abantu mwitwa ngo muraca imanza, ndabizi ko mamo atari mwebwe niyobora cyangwa mwize zeru kimwe muri byo, mwagombye kurenganura uyu mudamu agasanga abana be. Nawe yabibabwiye ati nimunge kure, ntacyo ntavuze kitari cyo, sanga abana bawe. Ndasaba ngo abantu bafite ubumuntu nibahaguruke barenganure uyu mudamu. Murakoze Jean Paul. Murakoze cyane. Tabita kuri ingingo ya idamanje.